Yes, reka nkusuhuze nizere ko umeze neza cyane. Inifafi TV Rwanda tugenda tugaruka ku makuru atandukanye, amakuru ariko kandi twibandaho cyane amakuru ya cryptocurrency, ariko cyane cyane tugaruka kuri Pi network. Akaba ari imwe mu ma cryptocurrency navuga ko abantu benshi bategereje kuzabona ibizaba bimeze nk'ibitangaza, cyane cyane ko imaze igihe kinini. Niyo cryptocurrency imaze igihe kinini, imyaka igera kuri 5 yose, ikaba ari imyaka myinshi cyane Pi imayiningwa. So uyu munsi rero tugiye kuganira ku uyu munsi, ngira ngo abantu dukurikirana amakuru ya Pi buri munsi, kumenya uko bihagaze, kumenya uko bimeze. Mwabibonye cyane cyane abantu mwabonye ko abashinwa bari tayari. Ni Ecological Development International Trade and GCV Trade International Group Center, ngira ngo ni ihuriro ry'abacuruzi b'abashinwa biyemeje ko bagomba gutanga ibicuruzwa byabo muri Pi, ariko bagatanga ibicuruzwa 50% cyangwa se 50%. No kuvuga niba ufite Pi network, ufite Pi waramayininze, ufite amacoin yawe ari kuri balance, uyemerewe, ushobora guhaha uhahiye muri GCV, ugahaha mu Bushinwa, ariko ukishyura 50%. Mwibutse ko iyi serivisi yemerewe abacuruzi kubera ko Pi ntagira aba launched. Ngira ngo wenda abantu bataza kubyumva nabi ngavuge ngo ibi bintu na mayininze ngo byanga bikunda ngo ubwo ngo bazajya batanga kuri 50%. No, ahubwo impamvu bisa naho ari 50% no kubera ko Pi ntagira aba launched. Bisa naho first of all ni nko gushyigikira GCV, kubera ko iri ni itsinda ry'abashinwa, abacuruzi b'abashinwa bishize hamwe, ariko nanone intego yabo kwari gushyigikira GCV. Icyo nagira ngo mbabwire icyo nuko hari amakampani menshi yifuzaga gutanga ibicuruzwa muri Pi, ariko akaba atemera GCV. Ayo ngayo ntago byakunze, kubera ko abapioneer nka community aribo bashizo GCV kandi bakemera kuyishyigikira. So kwemerera abacuruzi ro batemera GCV byaba ari nko kuyirwanya. So iyi ni ihuriro ry'abashinwa rero ryemera gutanga ibintu kuri GCV kwa kire giciro nkuko mwakibonye, ariko kubera ko tukiri mu bisa no kwegereza launch cyangwa se ifungura rya Pi no gushirwa hanze ikamurikwa igatangira gukoreshwa, baremera 50%. Nago bivuze ko kuzarenza n'ikindi gihe ngo bazajya bakora kuri 50%. Oya, igihe cyose Pi za launchinga bizaba 100%, bizaba 100%. Ujyana Pi uhaha ibintu byawe, niba ari ikintu ugiye kugura ukakigura muri Pi 100%, kandi GCV. Ngira ngo rero ubu ni uburyo bwo gushyigikira GCV. Ikindi kintu nakubwira nuko hari amakampani menshi yiyemeje ko agomba kuzatanga. Ngira ngo Quote yarabitangaje, avuga ko hari amakampani arenga 70 yiyemeje kuzatanga ibicuruzwa muri Pi coins, ndetse kandi ibyo bicuruzwa bizatangwa 100%. Byumvikana neza ko rero ikibura nta kindi, ikibura donc ikibura nuko Dr. Nicolas Kwakaris azavuga ati nyaboneka ndafunguye. Kandi murabizi ko amaze gutangaza ijambo rituma buri muntu ashira imumu, ijambo ryo kuvuga ko byanga bikunda uyu mwaka utazarangira, ndetse anashiraho n'ibintu tugomba kuzagenderaho. Atanga n'ibihe cyane cyane ku bantu bari bagifitemo utubazo, turimo migrations, turimo gukora KYC, turimo gukora donc migration na KYC cyane niho ibibazo byari biri. Anibutsa abantu gracing period, gucekinga ziri main checklist uko ari 9. Ngira ngo nongere nanabigarukeho, umuntu wese tarazikora igihe cyose grace period yahawe yarangira, bivuze ko bahita account ye imupfira ubusa. Ngira ngo nicyo kintu twakongera kuganiraho, wenda nkazabashakira andi makuru ahagije. Ariko mu gihe cyose ukimayininga, mu gihe cyose ukiri muri uyu mushinga, mu gihe cyose wifuza ko
payi yawe yakugirira umumaro, nyamuneka uzite kuri ibyo bintu. Ikindi nakubwira ku makuru rero yerekeye ubucuruzi nuko kimwe mu bicuruzwa nahoze mbona bafitemo ibicuruzwa byinshi bazacuruza birimo ama jeans cyangwa se imyambaro irimo amakoboyi meza cyane, ibyuma birimo nk'amasuka ndetse n'ibindi n'amapiki, ama jeans nabivuze, hamwe n'ibikoresho byo mu nzu. Ibikoresho byo mu nzu murabizi ko nabyo aba ari ibikoresho by'ingenzi cyane, aba ari ibikoresho binahenda, by the way birahenda. So ikindi nakubwira ku makuru ajyanye n'ubucuruzi, cyane cyane ku gucururiza kuri iyi payi, nuko ku bantu barangura bagomba kuzaba barangurira kuri 50%, ariko kandi bakarangura kontineri yuzuye. Niba ushaka ama jeans, make sure ko uzarangura kontineri yuzuye. Niba ushaka ibyo byuma by'amasuka, ni kontineri yuzuye. Niba ari ibikoresho byo mu nzu birimo amatara n'ibindi byose, n'ibitanda n'ama mattress, ibyo nabyo ni kontineri yuzuye. Ngira ngo ni kimwe mu bintu nababwiraho. So hari abantu rero wenda batabyumva, avuga ati se ko badusaba 50% kubera iki batabigira 100%. Icyo nakubwira cyo nuko nabyo bizaza kandi bizakunda, bizanashoboka cyane ko 50% ivaho akageraho 100%. Icyo nakubwira cyo nuko aya makampani y'abashinwa bihurije hamwe, atari kuzakora mbere ya payi, ahubwo na nyuma ya payi nibijya 100%, bamaze kulaunchinga payi nabo bazagomeza bagatanga ibicuruzwa muri payi 100%. Ngira ngo ni kimwe mu bintu nakuganizaho nabyo kugira ngo ubimenyeho. So ni byinshi cyane rero bivugwa, reka twihangane dutegereje, cyane cyane ko igihe kiri bugufi cyane. Ejo n'ejo bundi wakumva ngo balonshinze, hanyuma tugatangira guhaha ibikoresho muri payi. So ngira ngo kuri utarakanda subscribe, nyaboneka no yikanda, urabiyemeje kubana natwe kandi tuziye dusangira amakuru ya payi ku gihe. Info TV Rwanda, reka nkubwire ngo God bless.